mu by'ukuri umuntu agura ari uko umweretse ku nshuro ya gatandatu. bivuze ko iyo weretse umuntu ikintu ntagure biba ari ibintu bisanzwe. umuntu agura ku nshuro ya gatandatu, umaze kugeza ku nshuro ya gatandatu mu by'ukuri inshuro 6 niyo ucuruza ibintu byawe, reka babirebe ubyerekane ku nshuro ya gatandatu. biri ku gitabo cyitwa The Art and Money Getting. ni igitabo kigerageza gusobanura roho y'amafaranga, roho y'ubucuruzi, bigize amategeko yagufasha gukurikirwa n'amafaranga kurusha uko wayakurikira, gukurikira amafaranga kurusha uko yo aza gukurikira. mu by'ukuri araza twunganira ku ngingo nyinshi twize kujyana n'amafaranga. hari abantu benshi bazi ingingo y'amafaranga, abo bantu baturusha kubana nayo neza ururimi rw'amafaranga, bo bararenze ku kigero cyo kuyakurikiza, bakazajya bo bahora abashakisha kurusha uko yakabaye amushakisha. igitabo cyagiye hanze ahagana mu 1880 cyandikwa n'uwitwa Phineas Banham, umunyamerika wari umucuruzi nyiri Banham and Bailey Circus. yageze ku isi tariki 5 Nyakanga mu 1910, apfa mu itariki 7 mu 1991, maze acita The Art of Money Getting, Golden Rules of Making Rules. ni amategeko ya zahabu, amategeko yo kubona amafaranga, yo gutuma amafaranga gukurikira kurusha uko wayakurikira. igitabo kigerageza gusobanura uburyo bw'amafaranga, igitabo cya kera mu kinyejana cya 19. ni kera ariko cyuzuye amasomo atagasaza yafasha abantu kumenya uburyo bw'amafaranga. uburyo bwacu bwo guhora tuyakorera ngo ntabwo ari bwo bukora. hari uburyo amafaranga ashobora gukurikira kurusha uko wayakurikira. tugiye rero kuyava umuzingo maze turebe ibyo ari byo. ni amategeko yafasha abantu kumenya uko bitwara ku mafaranga. ikintu cyose ukeneye gutsinda abanza ukakigira inshuti, wanga ukigira inshuti ukamenya n'uburyo cyitwaraho kugira ngo utazagihemukira kikakwanga. impamvu umuntu uhora umwirukaho akaguhunga nuko rimwe na rimwe barakwanze, n'amafaranga nayo ngo arijyamira gutyo. mpamvu duhora twirukaho ngo nuko yatwanze, ushobora kuba atazi kwitwaraho neza. hanyuma rero umuntu ugusanga nuko agukunda, n'amafaranga yo ntashobora kumera nk'uwo muntu bitewe n'uko yitwaraho. amafaranga nayo ntabwo ari kure y'aho ngaho. niba uyashaka ukayakunda, kugira ngo ayakunde cyangwa agukunde ugomba kumenya uko yitwaraho, kandi ngo niyahemukira azakwanga yisanga abayitwaraho neza. igitabo gihari gishobora gusobanura neza imico y'amafaranga, imico y'amafaranga akunda. abasanga bose biterwa n'uburyo bayitwaraho. hanyuma reka turebe nk'ingeso, imyitwarire ituma hari abantu amafaranga akurikira akagumana nabo, abandi akabahunga. amafaranga akunda guteta, amafaranga akunda amaboko meza. kuki se bamwe aribo bafite amaboko meza bakaza basanga abandi bikanga? nuko hari imico y'amafaranga akunda bahuriyeho twebwe tutazi. iyo mico tutazi niyo ituma amafaranga duhunga akisangira baba. nubwo inyandiko ziragenda nazibisuvuguruzanya, hari abahanga bavuga ko ubutunzi bwo ku isi bungana triliyoni 10 z'amadolari. niba abatuye isi bangana biliyoni 8 zirenga, uramutse ugabanije neza buri muntu ukamugabanya ubutunzi bw'isi tukabusaranganya 100%. kubera ko isi twese twayisanzeho, nuko bamwe bakoreye menshi bakayarunda bakayagira yabo kuturusha, bakanayarinda umutekano. ariko bibaye ngombwa yuko dushyira muri logike tukavuga ati twisi twayisanzeho natwe tukagabanya ibiruhu. abafite bakambuza ibyo bafite tukabisaranganya twese. buri muntu wese uri ku isi koze imibare neza yahabwa miliyoni 200 z'amafaranga y'u Rwanda. kwisi ubutunzi bwose tubusanganisha tukaringaniza mu mafaranga biliyoni 8 zose buri wese agira akantu abonaho. buri muntu wese yaba atunze miliyoni 200 z'amafaranga y'u Rwanda. bibaze miliyoni 200 z'amafaranga y'u Rwanda twese tunganya, nta muntu n'umwe urenze undi. ariko si ikintu gitangaje giheruke, inyuma y'umwaka umwe cyangwa 2 cyangwa 3 n'ubundi bwa butunzi bwose cyaba bwaturutse mu maboko ya wa wundi umwe ku ijana, wa wundi wari usanzwe afite. muri make tudahinduye imyitwarire kuri kwitwara ku mafaranga n'ukuntu tubaho mu buzima bwa buri munsi, umuntu agatunga amafaranga angana ya mugenzi we. nyuma y'imyaka 1 cyangwa 3 bwa butunzi bwasuye kuri wa wundi wari usanzwe ufite. muri make wa mukire ikintu kimukiza ni imyitwarire ku mafaranga, umukene agakena kubera ko atuma amafaranga amuhunga. hanyuma uyu mwanditsi nawe yasobanuye gusobanura ingingo avuga ati umukire wabayeho mu myaka 200 umugaruye ku isi hano kano kanya yakongera akaba umukire. uyu wabaye ku isi imyaka 100 akagaruka ku isi yakongera akaba umukire. wa wundi yabikoreye
uri hano ku isi agashakisha hanyuma ukabimwambura, nyuma y'imyaka 5 wazasanga yarazamutse akongera agatunga nka bya bindi yaratunze n'ubundi. Kubera ko ikintu atuma atunga ni kimwe niyo yamwitwarire. Uyu mwanditsi we nikabisobanura, nuriya muntu ufite imyumvire njyabukene tuma akena kurushaho, niyo yamuha ubutunzi bwo ku isi hose, nyuma y'imyaka 5 ashobora kuba amaze kubutakaza nta na kimwe asigaranye. Hanyuma abagwiza tunga icyo baturusha ni ukumenya ururimi rw'amafaranga n'imico y'amafaranga, ku buryo amafaranga amukurikira kurusha uko we ahora yirukaho. Hanyuma iyo niyo mico tugiye kurebaho, ayo mategeko akurura amafaranga. Hanyuma rero kubera ko duhora tuyica, niyo mpamvu ayo mafaranga ahora duhunga. Ayo mategeko ni narimo iryo tegeko nabyo birimo uburyo mwene umuntu agura ku nshuro ya 6. Tegeko rya mbere n'amafaranga gukurikira kurusha uko wahora yirukaho ni ukubaho ubuzima buri munsi yayo winjiza. Ibyo birumvikana, ntekereza ko buri muntu wese ahita abyumva. Niba idutakaza ari byinshi kurusha ibyo winjiza, biragoye ko amafaranga azinjira gusanga. Umuco wa mbere amafaranga akunda ni ukubaho ubuzima buri munsi y'ibyo winjiza, ukamenya ibyo ushaka, ukamenya ibyo ukeneye, maze ukiyemeza kuba munsi y'ibyo winjiza. Iri ni itegeko rero riburizwamo imbere y'amaso y'abantu. Umwanditsi niko abisobanura, amaso y'abantu batwica. Bakunda umuntu atakaza udufaranga tudahagije afite, akatugura ibintu atarakeneye, ari gushaka kwemeza abantu atarakeneye kandi nabo batamukeneye bakanamukunza. Hanyuma rero amafaranga ntabwo ashaka kuba inshuti yawe mu gihe ukeneye kubaho ubuzima buruta ibyo winjiza. Kugira amafaranga rero ni kimwe biragoye cyane kurusha no kuyakorera. Hanyuma rero ziriganisha ku iterambere, iri mu muryango wo gutakaza bike kurusha ibyo winjiza. Ibyo winjiza ntukwiriye gutakaza ibiri hejuru yabyo. Niba ushaka amafaranga gukurikira, baho munsi y'ubuzima bwo winjiza. Itegeko rya kabiri ni ukuguma n'ubuzima buzira umuze. Ayo wakora wese ntacyo yaba akumariye mu gihe udafite ubuzima buzira umuze. Nurangiza kuyakorera neza, uzamenye ko ikintu cyitwa ubuzima buzira umuze aricyo kibikora. Mu gihe uri kurwana ubuzima ntiwagira amafaranga azasanga ubuzima ari buzima. Ati abenshi barayakorera bakagira ubuzima bubi, ya mafaranga nanone akongera akagenda ajya kuvura bwa buzima bwabo, kubera ko bagera ku kasongera k'ubukire, hanyuma bwa bukire bukarindimuka bagiye kubukoresha bivuza. Amafaranga rero ngo akunda abantu bafite ubuzima buzira umuze. Niyo mpamvu umuntu wese urwaye amafaranga ahita amushyiraho, amafaranga ahita arindimuka agenda, ya mafaranga ahita yigenda. Mu by'ukuri amafaranga ntabwo akunda n'umuntu urwaye. Uzabirebe mu buzima bwawe bwa buri munsi, amafaranga iyo urwaye ahita agenda immediately, shize uburozi mu mubiri wawe. Icyo gihe amafaranga ahita yirukanka akigendera. Amafaranga yose uko yabangana kose, biguze ibintu byose bitakubaka, imirire yose yangiza ubuzima bwawe itwara amafaranga. Aho ugiranira ubuzima bwawe ugasanga irahendutse, hanyuma amafaranga icyo gihe ahita atangira kuguhunga. Iyo abonye ibintu bitangiye kugera mu mubiri wawe by'uburozi, amafaranga mu by'ukuri akeneye ahantu hafite isuku, hasukuye, ahantu hatari ubuzima arahahunga. Ibyo ni itegeko rya kabiri. Hanyuma irya gatatu rero ry'amafaranga, amafaranga akunda abantu bakora akazi bakunda. Hitamo akazi ukunda kandi wishimye, ntabwo uzigera uvunika. Iteka ryose amafaranga akunda abantu bakora ibintu bakunda. Iyo ukora ibintu udakunda, amafaranga araguhunga. Ariko iyo ukora ibintu ukunda, urabinoza, kandi amafaranga akunda akazi kanoze. Hanyuma itegeko rya kane, amafaranga azirana n'amadeni. Irinde ideni, bitangiye kujya mu bintu by'amadeni, amafaranga araguhunga. Cyane cyane ari ideni byo gufata ibintu bidakenewe. Muri make ideni ridakenewe. Nubwo muri make ideni riba rikenewe, hari abantu benshi bishyura mu madeni adakenewe. Umwanditsi avuga ko iri deni riri kugira umucakara. Amafaranga ni meza iyo abaye umugaragu wakagukorera, kurusha uko waba umutware wawe ukayakorera. Ideni rero riri kugira umucakara w'amafaranga kurusha uko waba umutware wayo. Amafaranga aho kugira ngo wowe uyatunge akagutunga. Iyo niyo mico cy'amafaranga ukurikira kurusha uko wayakurikira. Itegeko rya gatanu, amafaranga akunda umuntu wigenga. Shakisha rero uburyo bwose bushoboka, uburyo nta muntu wishingikirizaho mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Tubanza ari nayo mpamvu abantu bakorera umushahara bibagora gukira. Ni cyane wakira ukorera umushahara guca muri comfort zone, ariko ntiwagukiza. Amafaranga rero akunda abantu bigenga. Abigenga akenshi n'abikorera. Amafaranga akunda abatware, ntakunda abagaragu. Iyo baye umutware wayo
arakubaha akanagukunda akaganduka rwose, ariko iyo umucakara wayo akwegeraho uburimiro, igihe rero utarigenga biragoye ko waba umutsinzi. Birakwiriye ko amafaranga uzajya yakurura akazajya ahora kwirukaho, nubigenza gutyo we uzajya uhora wirukaho. Ni uko nguko amafaranga ameze. Amafaranga ntakunda abantu bizerera mu mahirwe, akunda abizerera mu kuyakorera kugeza ku rwego yo azasigara abakorera. Niyo mpamvu ufashe amafaranga abantu batinze bose ukuyatugabanya mu gihe gito, babandi barabakire n'ubundi bayambuye yakongera akabagarukira kuko bazi ururimi rwayo, n'ubundi bizera mu kuyakorera no kuyitwaraho neza. Abakire n'ubundi bakomeza gukora ibintu bituma bakomeza gukira, mu gihe abakene bakora ibintu bituma bakomeza gukena. Hanyuma bya gatandatu, iga agaciro k'amafaranga cyane cyane muri business. Iga agaciro k'amafaranga cyane cyane muri business. Bivuze iki kuri uyu mugabo wanditse igitabo? Aho kuguza igishoro cy'umurengera ngo utange business nini, wahera ku dufaranga twawe twakuvunye dukeya, uzi agaciro kako ugatangira business ya ntoya. Shenze gukorera kabisa. Iga agaciro k'amafaranga ku bintu bijyana business. Banki ishaka kukuguriza miliyoni 100 utari umushinga munini. Hatoya mu by'ukuri urwo ntabwo ari ubundi bw'amafaranga. Uzarangiza wongura banki gusa n'ibyo yakoze bari kubiteza cya munara. None ubu buri gishoro cy'umurengera mutangire business nini, kaziranye nayo mutasanzwe mumenyera. Ni ukuri wabanza ugahera ku dufaranga twawe duke twakuvunye, uzi agaciro katwo ugatangira ka business gato uziranye nako cyazanye nayo. Ayo mafaranga y'inguzanyo akaza yuzuza kuko yo niyaha agaciro n'udufaranga wakobokeye. Muri make mugiye no kuremarema, mugiye no gutangira hasi, shakisha twa dufaranga wakobokeye abari tweraho uhere kuri business nto, ujye gukora nayo uzamukane nayo, kubera ko utwo dufaranga twicuza twakobokeye uzaduha agaciro kurusha ayo ngayo banki duhaye. Niyo mpamvu rero usabye inguzanyo nini ugatangira business nini, abari ibyago byinshi by'uko uzashya ugahomba. Ugomba no kuzirikana ko mbere yo guhomba, yo gushora, ugomba kubanza ukareba ko ufite ubushobozi bwashoramo inshuro ebyiri. Niba ushaka gushora miliyoni 1 ugomba kuba ufite miliyoni 2. Niba ushaka gushora miliyoni 100 niko dufaranga wakobokeye, ugomba kuba ufite miliyoni 200. Niba ushaka gushora 10 ugomba kuba ufite ibyibuze 20. Niba ushaka gushoramo kabiri mitwa dufaranga twakobokeye, byaba byiza ubanje kwitonda ukabanza ukagwiza ayagishoramo inshuro ebyiri. Niba kugwa niba udashoboye kugura ikintu mo inshuro ebyiri, ntabwo ushobora no kugitunga. Tuwaguha imodoka udafite izindi ebyiri, ayagura izindi ebyiri, nanone byagufasha. Kaza agaciro k'amafaranga birangira kunyuza mu myanya y'intoki. Kindi umwanditsi agarukaho ni kwishimira kuva muri business imwe ugacumarukira mu yindi. Ati ni byiza kuva muri business imwe ahubwo ukayiryoshya kurushaho. Tugeza no muri business aho ukayikora neza, aho kugira ngo uve muri business imwe ujya mu yindi kandi wari urimo, ahubwo wafungura ishami muri ya yindi wari usanganye. Niba ufite business Kigali igenda umaze kuyimenyera, umaze kubikora niba restaurant, aho kugira ngo ujye gucuruza kikayira Muhanga ugahita ufata ya restaurant ukayimura Muhanga, aho ugafungura ishami ryayo. Hanyuma ngajafata ugafata ishami ukayijyana i Musanze. Gutyo ni gutyo business zagiye zitera imbere, ziba ziri mu kintu kimwe, ahubwo zikagenda zigaba amashami kurusha uko ava mu kintu kimwe ajya gufungura ikindi kintu gishaje. Iteberera ko cyane bya karindwi rero, amafaranga ntakunda ibihuha. Bijyanye n'amafaranga rero irinde ibihuha. Bari abantu bazana ibihuha gihita bagendera kure. Amafaranga gusubira n'ibihuha ukazirana n'uburwayi ko twabibonye haruguru. Ibihuha bishobora gutuma ujya muri business basobanukiwe neza, bishobora gutuma ujya mu bintu bya betting utazi, nibwo bituma ujya kugura udakeneye, nibwo bituma abantu bagutuburira. Ibihuha amafaranga zirana nabyo. Amafaranga zari ikintu cyitwa igihuha. Rero umuntu wizura mu gihuha ntabwo ashobora gukurura amafaranga. Amafaranga aramuhunga, we ahora yashakishayo akamuhunga. Niba ikintu utagisobanukiwe neza, irinde gushyiramo amafaranga yawe kabone niyo yaba ari makeya. Bantu kijye mu gisobanukiwe neza mbere uburyo wagisobanurira abantu. Hanyuma ko bya 8, amafaranga akunda kwamamara. Amafaranga aribonekeza, amafaranga aribonekeza, akunda ubwamamare. Niba ushaka mukabukurikira, menyekanisha ibyo ukora. Umuntu kutinya kwamaza bitewe nuko atinya gukira amafaranga, ameze nk'umuntu uhagarika urushinge rw'isaha azi ngo ari gukereza igihe. Ntabwo ari cyo cy'amafaranga, ahubwo cyangwa cyabazi ibyo utakora. Kutamaza ibikorwa byawe ngo ni ukutamenya roho y'amafaranga. Nibuke neza ko turimo tusubira ku mategeko 10 y'amafaranga gukurikira kurusha uko wahora wirukaho. Kwamamaza biri mu bintu bituma rero amafaranga
agukorera akagukurikira aho guhora wowe uyirukaho. Ubushakashatsi bugaragaza ko abantu barekura amafaranga yabo mu bintu baba amaso n'amatwi yabo, abantu ntibapfa kugura gutyo gusa. Mwene muntu agura ku nshuro ya gatandatu nyuma yo gusoma ibijyanye n'ibicuruzwa gihonye agiye kugura, cyangwa se nyuma yo kubona ibicuruzwa agiye kugura ku nshuro ya gatandatu. Kugira ngo agure nuko uwereka umuntu kugura ku nshuro ya gatandatu, kandi iyo amaze kugura ku nshuro ya mbere biba bivuze ko icyo kintu azahora kigura ubudahagarara. Ku nshuro ya mbere ntabwo abona ibicuruzwa, Adamu ntabwo yapfa kubyemera. Ku nshuro ya mbere nta nubwo abibona, abahuze ahugiye mu bindi, ku buryo nicyo kintu kumwereka atakibona, arigendera. Ku nshuro ya mbere arigendera, nyine umuntu atagura ku nshuro ya mbere ntuzashike intege. Hanyuma inshuro ya kabiri arakibona ariko ntasome ibyacyo, nta nubwo akeneye kumenya ibyo ari byo, aho ni ku nshuro ya kabiri, ariko aho ngaho naho ntuzashike intege. Hanyuma ku nshuro ya gatatu urakimwereka ntagasoma, hanyuma akigendera. Urumva uko byatangiye? Rimwe wakimweretse ntakeneye kukireba, kabiri urakimwereka yakurebye ariko nta nubwo asoma, nta nubwo akeneye kumenya uko gikora. Gatatu rero gatatu urakimwereka asome ariko yigendere, wowe ntuzacike intege, byibuze atahanye icyo kintu cyari cyo, aho naho ntuzacike intege. Hanyuma ku nshuro ya kane urakimwereka, hanyuma akareba akabaza igiciro ariko ntagure, ahubwo naho ntuzacike intege. Hanyuma inshuro ya gatanu urakimwereka akagenda akakiganiriza uwo babana, sinabonye akana kangaka. Burya abantu sosiyete munabamo n'ibituma abantu bagura, ngo business akenshi nyinshi ziri abagore ziri gutera imbere. Hanyuma yo ku nshuro ya gatandatu ho nta nubwo yo gukimwereka, ahubwo kandi umugabo aje kugura, kandi babana aje kugura, kandi iyo baguze bwa mbere ubu batsindiye bazajya bahora bagaruka ku nshuro ya mbere, ya kabiri, ya gatatu, ya kane, ya gatanu, kugeza igihe nawe uzaba utazi, kugeza igihe uzaba utakigaragara. Mu by'ukuri muri make ngo ntuzarambirwe kwereka umukiriya wawe igicuruzwa cyawe, genda ukimwereka ku nshuro ya mbere, ya kabiri, ntuzarambirwe. Burya mwene muntu ngo agura ku nshuro ya gatandatu. Iri twari itegeko rya 8. Itegeko rya 9, amafaranga aha amahoro inyangamugayo, agasaza inkundamugayo. Iyo ushaka amafaranga guha amahoro kandi akagumana nawe, yashakiye mu nyangamugayo. Kandi ushaka amafaranga gusaza akagusaza rwose ukazajya uhora wasaze, yashakishirize mu bukundamugayo, mu buhemu. Umutima uzajya uhora ugucira urubanza, ushakisha ibintu bigusinziriza, uzajya uhora unywa amayoga kugira ngo ubone uko watora agatotsi, nta na rimwe uzigera uryama wumva utuje. Mu gihe cyose amafaranga utunze azaba aturutse mu bibi, ni amafaranga yanduye, ayo yose yavuye mu busambanyi, mu kwiba, warisha umuntu ukayamwaka. Ayo mafaranga yose ntabwo ashobora kuguha amahoro. Buri munsi azajya ahora agucira urubanza mu mutima wawe, uzajya uhora ushakisha ikintu cyagusinziriza kugira ngo ubone ukuntu ubona ibitotsi. Niba ushaka amafaranga gukunda, yashaka mu bunyangamugayo. Niba wumva ko ushaka ko agusaza, genda uyashakire mu buhemu, nawe urumva ayo mafaranga ukuntu azaba ameze. Ntabwo azajya gutuma utuza, uzajya uhora uri gukira, uri hejuru, umutima wawe ari mu rubanza. Itegeko rya 10, nezeza abantu, ubaka abantu, nabo bazakubaka. Haranira kunezeza abantu kuko nabo bazakubaka. Nezeza abantu uhereye ku bakozi bawe, nezeza abakozi bawe. Mu by'ukuri kizakubwira ko babonezeza ni ko bazajya babona umucyanga ariwe boss kukurusha. Burya umukozi rero niba atangiye kubona umucyanga ariwe boss, ukabona umukozi ari kandi yabonye umukiriya kurusha uko kandi yabonye boss, menya ko uwo mukozi umunezeza. Niba umunezeza rero nawe azanezeza abakiriya bawe. Niba rero umukozi afata umukiriya, boss yaza agashiguka, icyo gihe uwo mukozi nagazaneze. Nezeza abakozi bawe, uburyo umukiriya abona nkaho ari we boss kurusha wowe boss, zabona umukiriya nkaho abuzacira umukiriya kurusha wowe boss, kuko azi ko umukiriya ari umuhemba, we boss ntabwo ari umuhemba. Uburyo ki umukiriya abona umukozi abona umukiriya nkaho ari we boss kukurusha, ko yabona umukiriya akabona yavuye mu byo, ko akazi ko umukiriya ari umuhemba, ntabwo ari wowe umukiriya ari umuhemba. Hanyuma rero muri make baho ubuzima bwo munsi y'ibyo winjiza, ita cyane ku buzima buzira umuze. Kora ibyo ukunda, irinda ideni aho bishoboka hose, reka amafaranga agukorere aho kugukoresha. Shaka uko wigenga kujyana n'amafaranga, agacira amafaranga, ukunda business, irinda ibihuha, amamaza, inyangamugayo, nezeza abantu nabo bazakubaka, bazakunezeza. Muri make ngayo amategeko 10 hashobora gutuma ukurira amafaranga ashaka ahantu heza ho guturiza, akazajya ahora kwirukaho aho kugira ngo uzajya uhora uyirukaho.